Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Yesu ijambo ryawe n'ukuri, hahirwa abakumva muri ryo, basezeranijwe kubaho iteka ryose. Yesu ijambo ryawe n'itara rimurikira intambwe zanjye, undinde mu mayira yawe ntazakuyoba. Isi n'ijuru bizashira ijambo ryawe Mana rizahoraho. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi turi ku cyumweru cya gatatu gisanzwe umwaka A. Turi ku itariki 22 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2023. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 8, umurongo wa 23, hanyuma tukajya ku mutwe wa 9, tugafata umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. Mu gihe cyahise, Uhoraho yasuzuguje igihugu cya Zabuloni n'icya Neftali, ariko hanyuma aha ikuzo inzira igana ku nyanja hakurya ya Yorudani n'intara y'abanyamahanga. Abantu bagendaga mu mwijima babonye urumuri nyamwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'icuraburindi urumuri rwabarasiyeho. Wabagwirije ineza, ubasakazaho ibyishimo, none bariho bariyereka imbere yawe, boshye abishimira umusaruro, baranezerewe nk'abagabana iminyago, kuko wabakijije umuzigo bari bikoreye, ingiga yabashenguraga ibitugu n'ikiboko cy'uwabakoreshaga agahato. Warabijanjaguye nko kuri wa munsi w'Abamadiyani. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 27, umurongo wa mbere, hanyuma tugafata umurongo wa 4A, tugasimbukira ku murongo wa 4D, hanyuma tugafata umurongo wa 13 kugeza ku wa 14. Uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye. Uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye, ninde wantera ubwoba? Uhoraho n'urugerero rw'ubugingo bwanjye, ninde wankangaranya? Ikintu kimwe nasabye Uhoraho, kandi nkaba ngikomeyeho, n'ukwiturira mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwanjye. Nyamara njye nizeye kuzabona ubugiraneza bw'Uhoraho mu gihugu cy'abazima. Ihangane wizigira Uhoraho, komeza umutima ub'intwari, rwose wiringire Uhoraho. Uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abanyakorinti.
umutwe wa mbere umurongo wa cumi kugeza ku wa cumi na gatatu, hanyuma tukajya ku murongo wa cumi na karindwi. Bavandimwe, mbinginze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ngo muhuze ibitekerezo, mwirinde kwicamo ibice, ahubwo muhuze umutima n'umugambi. Koko rero bavandimwe, abo kwa Korowe bambwiye ko mwifitemo amacakubiri. Icyo nshaka kuvuga, buri muntu muri mwe agira ati, njyewe ndi uwa Pawulo, undi ati njyewe ndi uwa Apolo, undi ati njye ndi uwa Kefasi, undi ati njye ndi uwa Kristu. Mbese Kristu yaba agabanijemo ibice? Mbese ni Pawulo wababambiwe ku musaraba? Cyangwa se mwabatijwe mu izina rya Pawulo? Kuko Kristu atanyohereje kubatiza, ahubwo yantumye kwamamaza inkuru nziza, atari mu magambo y'ubuhanga ngo hato umusaraba wa Kristu udakurizaho guta agaciro. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, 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 alleluya. Nihasingizwe Nyagasani Imana yacu, nguko abari batuye mu mwijima yababengeranishije urumuri. Alleluya, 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 alleluya. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Matayo umutwe wa kane umurongo wa cumi na kabiri kugeza ku wa makumyabiri na gatatu. Muri icyo gihe Yesu yumvise ko Yohani yatanzwe, yigira mu Galileya, yimuka i Nazareti ajya kuba i Kafarinawumu ku nkuka y'inyanja mu rugabano rwa Zabuloni na Neftali, kugira ngo huzuzwe ibyo umuhanuzi Izayi yavuze ati, gihugu cya Zabuloni nawe gihugu cya Neftali, nzira igana inyanja hakurya ya Yorudani, Galileya y'abanyamahanga. Imbaga yari yigungiye mu mwijima yabonye urumuri rutangaje, n'abari batuye mu gihugu gicuze umwijima w'urupfu urumuri rwabarasiyeho. Guhera ubwo Yesu atangira kwigisha agira ati, nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Nuko yagendaga ku nkombe y'inyanja ya Galileya, abona abavandimwe babiri, Simoni bita Petero na Andereya murumuna we, bariho baroha inshundura mu nyanja kuko bari abarobyi. Arababwira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ako kanya basigaho inshundura zabo baramukurikira. Yigiye imbere abona abandi bavandimwe babiri, Yakobo mwene Zebedeyi na murumuna we Yohani, bari mu bwato hamwe na se Zebedeyi, bariho basana inshundura zabo. Nuko abahamagara, ako kanya basigaho ubwato na se baramukurikira. Nuko Yesu azenguruka Galileya yose, yigishiriza mu masengero yabo, atangaza inkuru nziza y'ingoma, akiza icyitwa indwara n'ubumuga cyose muri rubanda. Iyo
n'ivanjiri ntagatifu. Kristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa urufunguzo rudufasha gusobanukirwa urukundo Imana idukunda, urukundo Imana idusaba gukunda bagenzi bacu, kandi urukundo rutuma tuticamo ibice, urukundo rutuma tubasha kumva neza ijambo ry'Imana tukarishyira mu bikorwa, gutyo tugashimishwa no gukora ugushaka kw'Imana uyu munsi. Guhera ubwo Yesu atangira kwigisha agira ati, nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Mu isomo rya mbere turahasanga abantu bagendaga mu mwijima ngo babonye urumuri nyamwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'icuraburindi urumuri rwabarasiyeho. Ese uyu munsi witeguye gusohoka mu mwijima w'icyaha? Ese uyu munsi witeguye gusohoka mu icuraburindi ry'urupfu? Iryo curaburindi nta rindi ni uguheranwa n'ibibi, ni uguheranwa n'ibikorwa bibi maze bikakumunga kugeza ubwo n'ibitekerezo byawe cyangwa se kugeza ubwo n'ibitekerezo byacu bihinduka bibi, bihora ari bibi. Ugasanga kenshi na kenshi abantu baratekereza cyangwa se baragambirira kwanga abandi. Ugasanga kenshi na kenshi abantu bishyize hamwe kugira ngo bakore ikibi. Reka uyu munsi dusaba Imana, dusengane umutima utuje kandi usukuye, twisabira, dusabira na bagenzi bacu kugira ngo tubashe kwemera kumurikirwa n'urumuri rw'Uhoraho, dusohoke mu mwijima w'icyaha, dusohoke mu icuraburindi ry'inzika n'inzigo ry'urwango n'ibindi bibi byinshi. Muri iyi si dutuye, ibibi bigenda birushaho kuba byinshi, abantu babi bagenda barushaho kuba benshi, ndetse abeza bagapfukiranwa ku buryo ibitekerezo byiza bishyirwa ahatagaragara. Ugasanga kenshi na kenshi abavuga ibyiza, abavuga ibifitiye roho z'abantu akamaro, ibyo bavuga bidahabwa agaciro. Ugasanga kenshi na kenshi turahihibikana mu bibi gusa. Muri iyi minsi turimo hari icuraburindi ry'amoko menshi, hari icuraburindi ry'urwango, ishyari, ubugome n'urugomo, hari icuraburindi ry'abantu benshi bakunze kwiroha mu ntambara, gukunda intambara, gushoza intambara no gushyigikira intambara. Ariko tukibagirwa ko kenshi hapfa cyangwa se hagwa inzirakarengane. Mu bihugu byinshi kuri iyi si dutuye hari imidugararo, abantu benshi bibereye mu mwijima, abantu benshi bihumye amaso ntibashaka kubona,
ntibashaka kumva icyiza, ntibashaka gukora icyiza. Uyu munsi rero ni umunsi wo kwemera kuyoborwa n'urumuri rwa Data, kwemera kurasirwaho n'izuba riturutse ku Mana, izuba rije gutuma ubasha kubona icy'ingenzi, maze kandi ugafasha abandi gusohoka mu mwijima, umwijima w'amacakubiri y'amoko menshi. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu kugira ngo duhinduke bashya, tugendere mu nzira nshya, kandi dukore ibyiza bihesha agaciro buri wese, kandi bigahesha ikuzo Data uri mu ijuru. Niba njye nawe twemeye guhinduka, tukemera kuyoborwa n'urumuri rwa Data, tukemera kugendera mu kuri no mu rukundo, duharanira ubutabera bwa buri wese muri twe, reka twifatanye n'umuririmbyi wa Zaburi tugira tuti: Uhoraho ni urumuri rwanjye n'agakiza kanjye. Nubyemera uyu munsi, ukishingikiriza kandi ukiyegamiza ku Mana Data Uhoraho, muremyi wa byose, nta kabuza uratunga, utunganirwe, uragira amahoro y'umutima ndetse n'ay'umubiri. Gutyo uririmba ugira uti: Uhoraho ni urumuri rwanjye n'agakiza kanjye, ninde wantera ubwoba? Uhoraho ni urugerero rw'ubugingo bwanjye, ninde wankangaranya? Ikintu kimwe nasabye Uhoraho kandi nkaba ngikomeyeho, ni ukwiturira mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwanjye. Ese witeguye gutura mu ngoro y'Uhoraho? Ese ufite inyota rwose kugira ngo uture mu ngoro y'Uhoraho kandi ntugende wenyine, ujyane abandi? Rokora ubuzima bwawe, ariko kandi ushimishwe no kurokora ubw'abagenzi bawe. Umuririmbyi wa Zaburi arakomeza agira ati: nyamara njye nizeye kuzabona ubugiraneza bw'Uhoraho mu gihugu cy'abazima. Ihangane, wizigire Uhoraho, ukomeze umutima, ube intwari rwose, wiringire Uhoraho. Kwiringira Uhoraho ni ingabire idasanzwe, kuko kenshi na kenshi abantu bakunze gucika intege, bagera mu makuba, bagatangira gutuka Imana, bagatangira gutoteza bagenzi babo, bagatangira gushaka impamvu hirya no hino, gutyo bigatuma imitima ihangayika. Kandi iyo umutima w'umuntu uhangayitse, nta cyiza ashobora gukora, n'iyo agikoze kiba icy'akanya gato. Ariko iyo wiringiye Uhoraho muri byose, ikije cyose, umenya gushima mu byiza no mu bibi, kuko hari ikibi kiba kije kukurokora, ariko ukagira ubushishozi, ukabanza ukareba neza niba atari wowe uri kwiroha mu bibi, ukabanza ukamenya neza niba ingorane uhuye nazo atari wowe kabitera. Niba ari wowe kabitera, hindukira usabe imbabazi Data, wemere kumugarukira, umwiringire. Ni umubyeyi impuhwe nyinshi, agutegeye amaboko, arakwakira kandi aragukiza, aguhe gutuza, uture mu rukundo rwe. Mu isomo rya kabiri turahasanga Pawulo mutagatifu, aho ahangayikishijwe n'abakristu bicamo ibice.
buri wese ahengamiye ahanaha, buri wese agenda akurikiye umuntu runaka, tukibagirwa ko uwo tugomba gukurikira ari Kristo Yesu Umwami wacu, Umukiza wacu. Ibyo byariho kuri icyo gihe na n'uyu munsi biracyariho. Ugasanga umuntu arakubwira ati njye sinajya gusengera hariya kubera ko uriya mupadiri wasomye misa simwiyumvamo. Undi akakubwira ati korari yaririmbye sinyiyumvamo. Undi akakubwira ati njye rwose sinajya hariya kubera ko nakatakiza mu misa, cyangwa se nakuriya atakiza mu masengesho, burya niwe niyumvamo. Bakristu bavandimwe, rero reka uyu munsi dusabe ingabire yo kumenya uwo twemeye, kumenya uwo tugomba gukurikira. Ntukurikire umuntu, ntukurikire igihagararo n'isura y'umuntu, ahubwo ukurikire Kristu Yesu wakwitangiye, Kristu Yesu wa wundi. Iyo ugiye kubatizwa, ubatirizwa muri we mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kristu Yesu wakwitangiye, Kristu Yesu wagusezeranije ko muri kumwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo kuba umwe, tube umwe, dufashanye, dusabirane, tube umwe nk'uko Kristu ari umwe na Data, tube umwe kandi dukundane nk'uko Kristu akunda Kiliziya ye. Yesu ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ese uyu munsi wemeye gukurikira Yesu? Ese uyu munsi wemeye gusiga byose ugakurikira Kristu Umukiza w'abantu? Ese uyu munsi wemeye gukurikira Kristu Yesu Umukiza w'abantu, Kristu Yesu utanga ubugingo buhoraho? Wemeye gukurikira Kristu Yesu utanga ibyishimo bitavogerwa, ibyishimo bisendereye kandi ibyishimo byuzuye? Niba witeguye, shimira Imana yaduhaye iri jambo uyu munsi, maze njye nawe dufashanye, dusige byose dukurikire Kristu. Gukurikira Kristu ni ukwemera kuyoborwa nawe, kugendana nawe, guturwa nawe, kandi nawe ugatura muri we. Gutyo kemera kugendana nawe, gukoreshwa nawe, ndetse ukamubera umuhamya aho uri hose, kuko niwe rumuri ruhoraho. Umukurikira ntazigera agenda mu mwijima. Uyu munsi Kristu Yesu arakubwiye ati nkurikira. Kristu Yesu aratubwiye ati nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Muri iyi minsi abantu benshi bararangaye, muri iyi minsi abantu benshi bibereye mu by'isi bitubuza gukurikira Imana no kuyegera. Iby'isi mvuga ni ibidafite umumaro, iby'isi bya bindi bituma wumva ko uri mu kirere rwose, ugahinduka Imana y'abandi, ukigira Imana maze ukibagirwa Imana y'ukuri. Kristu Yesu araguhamagaye, isubireho, isubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Isubireho kugira ngo usohoke muri uwo mwijima, isubireho kugira ngo udaheranwa n'umwijima, isubireho kugira ngo ubone ubuzima utazapfa. Kristu arakubwira ati nkurikira. Mukomeze
mugire icyumweru cyiza, Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, nihubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, nihubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi w'amahoro, udusabire. Yozefu Mutagatifu, udusabire. Yesu ijambo ryawe n'ukuri, hahirwa abakumva muri ryo, basezeranijwe kubaho iteka ryose. Yesu ijambo ryawe n'itara rimurikira intambwe zanjye, undinde mu mayira yawe ntazakuyoba. Isi n'ijuru bizashira kuko byaremwe, ariko ijambo ryawe Mana rizahoraho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.